ibyo byuma byabo bagiye kunkoza aho mbisiga amaraso ya Yesu ibintu byose ndahamagara Imana ndavuga nti uworiyante yambwiye ko nzahuma ijisho ariko nuza ntago nzahuma ntago rizapfa nuza ugutwe kwanjye kuzaba kuzima nuza ndabyizeye nzi ko ndi buba amahoro kandi ndakwinginze ndakwinginze uwambonaga wese yasubiraga hanze keretse umuntu wari ufite umutima ukomeye uwambonye wese agasubira hanze meze nabi narabyimbye naratumbaganye ndi umuntu udashobora kubona ko ari umuntu uzagaruka kongera akabamo umuntu ariko Imana irongera imbeshaho Imana irashoboye Imana ni umukozi w'umuhanga Imana ugaye irica igakiza yabishatse irica igakiza ishyira ni kuzima yarangiza igakurayo nabibonesheje amaso yanjye atarayundi nararembye cyane bigeze ubwo umutware wanjye azana abana kunsezera kwa muganga abona ntazongera kubaho aravuga ati uyu muntu abana nzababwira ngo kireka bagende bamurebe etarimo nanagenda bizaba byoroshye kuko bazaba bamubonye ko arembye uwo munsi rero ni Imana yansubije ubuzima uwo munsi ako Imana iteye ubwoba Imana ifite imbaraga Imana ishobora byose Imana ifite imbaraga Imana ishobora ibintu byose Imana yacu ni inyembaraga ni inyamaboko nta kintu na kimwe kinanira igira amaboko akomeye ntacyo wayigereranya nacyo ntacyo wayishushanya nacyo na za nyamaswa njya numva bayigereranya ntaho bihuriye Imana irihariye irihariye irihagije ya Imana irashoboye irashoboye nibuka ko uwo munsi wo kuza kunsezera kw'abana nagiye kubona mbona ubwo turakomeje ndarwara nararwaye bya bindi kubivuga gutya keretse uwabibonye kandi barahara babibonye harimo abazabireba bakabyibuka barahari benshi babibonye nararwaye bikomeye ngira ibiro 30 ndapfa ndahwera mbasikorete nagiraga bajyaga nagiraga petitseri wajya guterura gutya agaterura gutya kubera ukuntu meze uretse yandi uburebure bwabaga umugoye ariko ibiro nta byari bihari ndarwara igihe kimwe Imana ndayibwira nti Yesu warakoze wangiriye neza kiza ubugingo bwanjye mu maboko yawe ubundi umiherezo ryiza kuko nabonaga ko kubaho bitagihari icyo gihe nagiye kubona ryamye twaraje rero tugera inaha ngaha turaza dusanga batwiteguye mu rugo igihe kiragera turaburije bashyitsi baratashye tubaye aho ngaho ubuzima burakomeje hatarashira ibyumweru 3 natangiye kurwara ndarwara byatangiye gake ngira ngo ni ibintu bisanzwe ndarwara tujya kwa muganga tukajya mu bitaro kwa Nyirinkwaya nari nanasamye hagataho nibuka ko twabaye kwa Nyirinkwaya tuhishyura mu 827 n'amafaranga 300 turaha 300 cyangwa hara ku 827 harandarengaho nibuka kandi noneho icyo gihe byari mu 2008 byari mu 2008 ndarwara oya natangiye kurwara maze ibyumweru 3 mu rugo muri ibyo byumweru 3 twari twakoze ubukwe kuri 25 zo kwa 8 nararwaye mu kwa 8 ndarwara mu kwa 9 ndarwara mu kwa 10 mera nabi pe ndarwara nararwaye kugeza ubwo nta kintu namaze amezi 9 nta kintu kirabunda nkwa amazi y'umugezi nkaruka ibintu by'ibirembe ibintu by'amaraso gusa bya bihumura nabi reka mbivuge gutyo kubivuga ukundi birage nabi ku buryo bya n'umuntu wawe wenyine washobora gukuraho ibyo bintu ndarwara nari nakoze ndibuka ko nyuma yo gukora ubukwe nko kuwa mbere twagiye mu mujyi ncano ndipimisha nsanga afite ibiro 82 twa nyuma nararwaye ngira ibiro 30 mvuye ku biro 82 ndarwara ndagenda mbasikorete ndarwara mba kwa muganga bigeze ubwo marene wanjye Imana imuhe umugisha n'imfura n'umuntu mwiza n'umubyeyi mwiza cyane araza reba ukomeze kwa muganga badusezereye ahamagara umugabo aravuga ati
ubu ngubu uratinya kumujyana ati reka mujyane ninge mukuru menye uko murwaza wo kumujyana mu bana kubatera agahinda abana rero ni babandi twabanaga baba ari umuntu abanje narabashakanye na babandi be nawe arabashakana ubwo bari bari mu rugo turuhurijemo ariko ati wo kumujyana mu bana marena njyaniwe ahangejeje imana imuha umugisha izamumpera ijoro kuko nta kindi akwiriye ahangejeje nshyira mu cyumba ntago yaryamaga yarazaga kararapfukamye ansengera nta kintu nashyiraga mu nda agashakisha ibintu byose akazana akampa bikanga agasenga akararaho nkaryama akararyama imbere yanjye urumva mu gitondo agomba kubyuka ajya ku kazi agenda atwaye imodoka agenda ageze guta akararataryamye umugabo we ntabwo wenda twasenganaga mu itorero ryacu marene wanjye ndetse Imana imuha umugisha ariko bari n'abantu baziranye n'iwacu mbere ikindi baba marene yari n'umukristo mwiza akandwaza akagira gute gihe kiragera ndibuka ko navuyeyo noheli zabo amaze igihe cyose aryama hasi ansengera agira gute akirukanka akajya ku kazi akagaruka kunyuhagira ntabwo nabashaka no kwikarabya nk'abandarembye akabanjyanye kwa muganga mu gicuku atavuze ntawabwiye n'umugabo ntamuhamagare yambereye imfura icyo namwitura ntacyo nuko Imana izamumpera ubugingo buhoraho kandi no mwisi kamuha amahoro numva nyamusabira ubwo turakomeje ndarwara nararwaye bya bindi kubivuga gutya keretse uwabibonye kandi barahari ababibonye harimo abazabireba bakabyibuka barahari benshi babibonye nararwaye bikomeye ngira ibiro 30 ndapfa ndahwera mbasikorete nagiraga petitsera yo guterura gutya agaterura gutya kubera ukuntu meze uretse yandi uburebure bwabaga umugoye ariko ibiro ntabyari bihari ndarwara igihe kimwe Imana ndayibwira nti Yesu warakoze wangiriye neza kiza ubugingo bwanjye mu maboko yawe ubundi umiherezo ryiza kuko nabonaga ko kubaho bitagihari icyo gihe nagiye kubona ryamye mbona umugabo mwiza n'ubu ntajya mbona ntaranabona muheruka icyo gihe araza muremure ntahezaga amaso wari ufite urumuri rwamenaga amaso ntabasha kureba runkubita amaso araza agenda neza atihuta atanagenda gahoro biringaniye kumureba bikanga ndangije ndavuga nti tu mu izina rya Yesu ni kwa jenera Yesu nti mure kore de dimanche batwigishije ko satana ajya yigira marayika w'umucyo nti ndakwirukanye sinagukoreye ntago ngukeneye nakoreye Imana nti napfa nzajya mu ijuru ni mu izina rya Yesu yivuga gutyo abaraje angeza imbere ntonga ibiganza gutyo mbona bitoboye nkovu gutya ahantu hameze nk'ahaciye umusumari gutya hagize mpita nikubita hasi mera nk'upfuye ndavuga nti mbabarira mwami wanjye nakwitiranyije yivuga ngo mbabarira nakwitiranyije ahita nshyiraho akaboko gutya arambwira ngo mva mwana wanjye gutinyishijwe n'iki haleluya gutinyishijwe n'iki ngufite ubwoba bw'iki uko ndi Imana yawe ngo humura ngo ngutinyishijwe no kubyara uko nabyazaga abaheburayo kazi mu Egiputa ngo niko nzakubyara ngutinyishijwe no kudafite amaraso uko ndamubwira nti woye urambeshye nk'abaheburayo kazi bari abagore b'abanyembaraga dusubizanya gute none njyewe nta ntege mfite nta n'umwuka mfite wo guhumeka kandi ngo bisaba imbaraga arambwira ati mva humura nzabana nawe ntabwo uzapfa uzarama kugira ngo utekerereze abantu imirimo myiza nagukoreye humura nzakubyaza amahoro ambwira ibintu byinshi ndangije ndarira yansize ndarira koko ndibuka ko umugabo yinjiye asanga ndi kurira avuga tubaye iki hano havuye umugabo ajya hanze kubaza abantu umugabo uvuye aho atuba bati ntawe bose baza kureba kera nzacecetse nibwo nabasobanuriye uwo mugabo wari waje kuko nari ibintu narose ari umugabo nyine wari waje wambwiye gutyo Yesu ashimwe icyo gihe rero ubuzima nabubayemo ndangije ndagira nza kubuvamo nza kubyara
nabyaye mfite ibiro 38. Banjyanye kwa muganga, mpageze numvaga narembye, barambwira ngo ngiye kubyara. Ngenda ndi kubise, mpageze ibise birahagarara. Kuko nahoraga mbabara sinamenyaga gutandukanya ibise n'ibiki. Ndagenda birahagarara. Bihagaze barategereza ndaraho ngaho buracyabantera Theobald. Nazo biranga bafata gahunda yo kumbaga. Banjyanye muri salle d'opération. Haleluya, kwa kundi Yesu yambwiye. Uko nabyazaga abaheburayo kazi niko nzakubyaza. Bahangejeje bagiye kumbaga, bamaze kuvoma anestesi, bagiye kuyintera. Njye nari ngaramye ku buriri kwa n'ubuzahare n'iki, ubwo bari kumbyutsa bakantera urushinge. Ntabwo nzi ukuntu byagenze, nta mwuka nagiraga ngo gusunika umwana. Natewe n'akayi gake, gake cyane. Gure, umwana baraje. Yaba bakure bari gusanga guye. Haleluya. Kuko yambwiye ko izambyaza, kuko yabyazaga abaheburayo kazi. Nanjye niko yabigenje. Nta mbaraga zabayeho, zabizabantu, zabizanjye. Nta zabayeho, habaye imbaraga z'Imana. Ibyo ngibyo birabinsohoreje, Imana ndayishimiye. Nimu mwana muzima, mfite ibiro 38, mbyara umwana ufite ibiro 3 n'amagarama 200. Ntarariye, ntaranyweye, niyo mpamvu abanyarwanda bajya bavuga ngo habyara Imana. Ni Imana ibikora, urumva, ni ukuri ni Imana, ntago ari abantu. Hari abona barya ibintu bakabadiza ufata ibi, umwana agire gute, ariko by'ukuri ni ibintu byiza Imana igikora. Ni ibintu bitangaje Imana igikora bidaturutse ku bantu ikabikora Imana ishimwe. Ibyo bintu byose Imana yabikoze nta kintu nciye ni rwa rukundo rwayo. Ntuzi ko yambwiye ngo biterwa n'urukundo inkunda, rwa rukundo inkunda. Yagiye irungaragariza mu ngeri nyinshi, nanjye nkajya mbona urukundo Imana inkunze. Yesu ashimwe. Imana ni ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe kuko ishobora ibintu byose. Imana ishimwe kuko nta kintu na kimwe kiyinanira. Imana ishimwe. Iyo ngeze ahanjya nibuka ijambo umwanditsi wa Zaburi yanditse, yaravuze ngo ikindi cyo kimara umubabaro, ngo mu makuba yanjye no mu byago byanjye, ngo ijambo ryawe niryo ryanzuye. Haleluya. Ni ijambo riri muri Zaburi 119, umurongo wa 50. Yaravuga ngo ikindi cyo kimara umubabaro mu makuba yanjye. Njyewe ubwanjye naciyemo n'ibibazo byanjye n'ingorane n'ibiki. Iki nicyo kimara umubabaro. Kuko ijambo ry'Imana ari ryo ryanzuye, rikaba rimbeshejeho magingo. Imana ishimwe. Ndayishimiye rero aho hantu yangiriye neza, yabaye mu ruhande rwanjye, kandi Imana ni umukozi w'umuhanga. Icyiza cy'Imana ntaramfora isabo. Ubu njye nshobora kugira ikibazo nkajya gukenera umuntu runaka ngo ajye, ariko ikibazo kiriye Imana ntaramforo isaba, ntaramforo isaba. Imana ishimwe. Irihagije, ifite imbaraga, ifite amaboko akomeye. Hari igihe mvuga nkumva nyine ngiye no kuvuga cyane kandi bigize, ariko irashoboye. Irashoboye, ishobora ibintu byose. Ishobora. Imana Hana niwe wavuze ibintu byiza. Yaravuze ngo uri Imana yica ngo kandi ugakiza. Urumva Imana izi kwica ikanakiza, ngo ushyiri kuzimu. Imana ishyiri kuzimu, yarangiza ikanakurayo. Imana ishimwe. Irabishoboye ibyo byose kandi bitegekesha imbaraga zayo. Ndayishimiye kuko yambereye Imana, yambereye Data, yambereye inshuti, yambereye umuvandimwe, yambereye byose. Ari byo cyagiye 98 yigeze kumbwira, unagira ngo utaziringira abantu. Uragira ngo utaziringira abantu, ikanyigisha mu ngeri zose, yambereye ibyo byose rero. Imana ishimwe. Tumaze kugera mu rugo, nagize nyine umugabo w'umwana mwiza. By'ukuri yarambwiye, ndinze gakantu gato nari nibagiwe, yarambwiye ngo umugabo nkubwiye ngo ameze uko umutima wanjye ushaka, uko umutima w'Imana ushaka. Numva mwemeyemo gato kubera ko ameze uko umutima w'Imana ushaka. Ariko by'ukuri tubanye nibwo nabonye ko ameze uko Imana yabishakaga. Uyu munsi rero ameze ate, wabwira umuntu ute ko umutwara Imana yaguhaye afite itandukaniro rihe, kugira ngo niba hari n'umukobwa ushidikanya kukumvira ijwi ry'Imana yumve ko Imana ikora? Umutwara Imana yampaye muri iyo situasiyo yose yo kurwara, muri yambereye imfura, yarandwaje bikomeye. Imana yo yari izi ahantu nzanyura, ariko Imana njye ntahazi impitira mu murwaza ariwe umutware wanjye. Yambereye umurwaza mwiza,
muri situation yose urumva ngiye naherukanaga nawe mu byumweru bitatu dukoze ubukwe umugabo dufite abakobwa benshi mu rugo ariko abimfura ntiyakora mabi kandi hari abandi baba bafite abagore bazima batanarwaye ukabona baragiye bakoze ibintu bitakorwa bakabikora mu bakozi kandi njye mfite barumuna banjye beza nari mfite habaga abantu ku buryo yashoboraga kugira ariko yari afite umutima Imana yabonye ko ari muzima narakomeje nyuma yaho narabyaye umwana arakura ageze imyaka nk'ingahe ndasa mu mwana wa kabiri ariko nkifite bya bisigisigi bya birozi kuko bari barandose ibifite icyo nari ngiye kubaza ntese burwayi basanze ari iki mu byukuri wari urwaye nasangaga nta kintu na kimwe ndwaye kwa muganga kwa muganga nta kintu na kimwe bigeze bansangamo basangaga ibintu byose ari negative imana iza kuntuma umuntu irambwira ngo barampumanyije ndavuga ntubwo bampuma oya umutware yagiye gusenga imana iramubwira ngo barampumanyije bambwira ko bampumanyije ndangije araza bimbwiye ndavuga ntubwo bavuze ko bampumanyije ubwo imana izankiza nyuma imana intuma umuntu arambwira ngo umva kuko bakubwiye kurwayo ukaba waranze kunywa imiti nari naranze kubinywa numvaga biriya bintu abarokore batabikora ariko nabinyweshejwe nuko Imana yantumyeho umuntu arambwira ngo kuko bakubwiye kurwayo ukaba waranze kunywa imiti nupfu zabarwa nk'uwiyahuye nuko nayifashe banshakira imiti barampa nkajya nduka rero ndaruka maze kubya bakampa ngo yoroshye maze kubyara bampaye imiti ikomeye maze umwana maze kugira nk'amezi baratatu ni baratandatu bampa imiti ikomeye yo kundutsa ndaruka iwacu hari hari abadiyakoni nduka icyo kintu hari umudiyakoni w'inyarugenge wari uhari bazahita babyumva nanabavuga no mu mazina bakazababaza nagiye kuruka nduka ikintu umutubu igikeri kimeze nk'igikeri umutubu munini ku bantu babaye mu giturage kiranasimba ari kizima ndakiruka kirasimbuka rimwe kitakigwaho ngaho nduka icyo kintu babireba ni ikintu biboneye mpitamera nk'uhwereye kuko nararutse ubundi ncisha hasi no hejuru ndaruka cyane barangimera nk'uhwereye bahita banjyana barandyamisha banyambika ibintu bikomeza kugiraho ngaho babibonye n'amaso yabo ntabwo ari ibintu byabaye nijoro nta nubwo ari ibintu byabaye ari njye n'umugabo duhari ni ibintu byabaye hari abo bantu hari abo bantu ngo bavuga uwo muntu wagiraga yari umukristo ngo hari n'ibindi bintu niba ari uruvu narwo kuko nagiraga n'uruhu rugahinduka umunsi ugasanga nabaye ubururu umutuku icyatsi umukara bihindagurika nisiga amavuta ageze arambwira ngo bandoze ngo ibyitwa ngo uruvu ibyo byo guhindagurika ariko ndashimira Imana ko n'ubu nkiriho urumva ibyo bintu byo muri 2007 ubu nkaba mpari samaboko y'Imana yabikoze n'imbaraga z'Imana zabaye mu ruhande rwanjye ni ukuboko kw'Imana kwambundikiri kugeza amagingo aya maze kubyara rero umwana wa kabiri naje kubyara uwa mbere mbyara uwa kabiri najyaga ndwara umugongo cyane umugongo rero cyagihe badukubita barawukubise cyane igihe bari barayishe ba papa bakanjyana nyuma nkagaruka nuko ngo bahe bawukubise noneho nza kuwurwara jenoside irangiye urakira nyuma amaze kubyara umwana wa kabiri nibwo uhagarutse ugaruka ari umugongo ukomeye nkajya mfatwa n'amakrampe nkajya mfatwa n'ibinya nkajya ngagara nkajya gusenga nibuka ko finali yabyo nagiye gusenga bwari nk'ubwa gatatu tujya gusenga ni igisenyi hariya ku musozi wo mu bigogwe tujya gusenga bwa mbere tuvuyeyo Imana imbwira kunkijije umugongo tujya gusenga ubwa kabiri Imana imbwira kunkijije umugongo ngo ni ku musozi wa bigogwe ku bwa gatatu rero twagiyeyo tugiye gusenga twajyanye n'umutware n'abandi bantu tugezeyo turimo gusenga tuvayo tujya ahantu twaruhukiraga umuhazo hadusanga umusaza muto rwose umusaza yaramfashe aramfata ahantu nari nicaye araza aranyubikisha hasi anyubika inda anjya mu mugongo akajya abaga
mbuko Imana ivuze Imana ikubaza umugongo Imana ikubaza umugongo Imana igukesheje umugongo ikurinze ubumuga buhoraho ikuyeho akagare ikuyeho ibiki Imana irabimbwira ko igese ibyo byo naho ibyo tugarutse nibwo nahise ndemba ndaremba mbandwaye umugongo umugongo urakara umugongo urambabaza umutwara barambwiye ati rero hari abantu twari duturanye bari bagize ibyago tugiye kukiriyo ndi kujyayo mpita ngagara ndagagaye ndamanuka gahoro ndi kuvuga cyane ariko ntimfata mfata ntaragera hasi ahita ambwira tumva kuvejo ntusubire kwivuza muri prive ujye kuri CHK tumenye bagucishe mu byuma tumenye ikibazo ufite hari umumama twari duturanye ahita nsabira randevu ku mudokotari bitaga Kanyangabo ndagenda ancisha muri scanner ncinjije muri scanner ahita ambwira ati eh kumbona ibintu ntazi byari byo ndaceceka ahita anyohereza rwa Faisal guca muri Emaraye ngiye nciye muri Emaraye ndagaruka mushyiriyereza irita ahita ambwira tumva ufite ibibyimba kuri colonne vertebrale none ngiye kugutransfera Faisal niho baturusha ubushobozi bashobora kugira icyo bakumarira ati eh ibi bintu ubusi kanseri ariko avuga wagataho nahise numva ko birangiye numva ndapfuye birarangiye ndangije tugiye Faisal bamarandevu yo kuri 19 z'ukwa kane byari icyo gihe byari 2014 kuri 19 z'ukwa kane mpageze nako umutwara ajya gusa yari yagiye gusenga arangije agenda ariko mu nzira zose ampamagara arambwira ati rero nti ibuka ajya kwa muganga ufite rendez-vous ujya kwa muganga ako nkumva nabaye nabi ndamunanira nkanga kubimubwira kuko atari hafi ndangi ageze butarara nkomagara ati se wagiye kwa muganga ndamubwira nti nagiyeyo ndimo ndajyayo ariko ubwo naragiye ngeze hariya kuri Meridien kuva kuri Meridien kugera rwa Faisal nahagenze amasaha 2:30 nananiwe kugenda kandi nkumva simbasha kuba nakwicara no mu modoka rero nkuri gata kivote nkumva simbishoboye nkumva sinakurira moto numva ibintu byose biragize ntangira nkajya ngenda nkurura amaguru ngiye kugera kuri gate nibwo nahanutse ngiye kwikubita hasi mbwira umuntu uri inyuma yanjye nabwira mfata umuntu ahita mfata n'abandi bantu bahita bamfata ariko ubwo navuzaga induru ntago byari ibintu byoroshye n'mfite umubabaro umuntu atabasha kwakira n'mfite umubabaro urenze uko nabitekereza babaranyirukankanye bangeje muri urgence ikintu bankoreye babanje kuntera karuma ndasinzira basinziriye nkangutse nsanga amaguru yagagaye bakakubita hari utuntu tw'utunyundo bagira bagakubita ngo barebe basanga byanze maguru atakigira mpita njya mu bitaro gutyo njya mu bitaro mba mu bitaro ntegereje wa mudokteri wanjye nari mfite umuganga wanjye yitwaga Nkusi araza aje nawe anyohereza guca muri Emaraye yerekana ibisubizo imaze kubyerekana Nkusi araza arambwira ati ntago tuzakuvura wowe byararangiye ati byararangiye wowe byararangiye ntago uzakira akabyatuza gutya kanwa ke ntabwo wowe uzakira byararangiye kuko nageraga n'igihe nkatakaza connaissance ati ntago tuzakuvura noneho bakabatse nkabona abandi barababaga namwe se mwambaze nge ati woya ntabwo wowe twakubaga yageze ubwa bwira umugabo aramubwira ati nabaye rwa Faisal ukwezi kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu kwa karindwi kwa munani kwa cyenda kwa cumi na kumwe urumva kwa cumi n'abiri kuko mu Buhinde nagiyeyo mu kwa mbere ageze ubwa bwira umugabo aho gato byararangiye mu mwegere nta gihe asigaje amezi atatu azamara kiriho noneho Imana umutware wanjye umugisha arangije aramubwira atumva uyu nguye azabaho hejuru y'imbaraga zawe ubona ko bidashoboka hari imbaraga z'Imana ati kandi nizo twiringiye ariko nanjye natekereje numvaga ibyo muganga yavuze ari ibyo byabaye ngombwa kujya kwivuriza no mu Buhinde noneho ndamugana imuga wamba bariye ukama transferi
ko niba mubona mutabishoboye nkajya kwivuriza hanze arambwira ataho hanze se ni hehe uje hanze bari yabahindwe muvuga twariganye ntacyo bagukorera twe tutagukorera byararangiye sinajya gupfusha amafaranga y'igihugu gusa ndibuka umugabo aramubwira yahise amubwira ati skora y'igihugu nayaso wamuhaye transfer akajya kwivuza undaranga umaze kwanga aragira imana rero yaciye mu zindi nzira ubwo icyo gihe njya mbyibuka kimara kuvuga ko byarangiye ubwo natewe n'umubabaro mwinshi wo mu mutima njya muratsenga ariko nta muntu ubimenye nkarira bamara kugenda gutaha nkarira nkabwira Yesu nti ubu ngubu ntabwo uzi ko wageze impfubyi ntabwo uzi ko nayibaye nkiri umwana uratinyutse abana banjye nabo bageze impfubyi ndavuga njye ko nari nzi kwikarabya njye ko nari nzi kwiyoza abana banjye batazi no kwigahunda ahubwo ubu ni cyubahembye nagukoreye iki gitumye ungirira abana impfubyi ijuru se niba ijuru rihari akaba ari ryo ushaka kunjyanamo ningira imyaka 50 horaho rizaba ryaragiye ningira imyaka 80 ijuru horaho rizaba ryaragiye ako utangiriye abana impfubyi niki kigute ntiwoye ibyo niba icyo ushatse kunkorera abana ntiwoya kuki utaretse se ngo mbe ngumba tsimba byari aho kugira ngo mbasigare impfubyi ubwo ntabwo ubizi ko ubupfubyi bwandiye bukangera kwigufwa ntabwo uzi neza ko ubupfubyi bwarenze umusokoro bwarenze igufwa bukinjira mu musokoro none ubingiriye abana ntoya ibi bintu waba umpemukiye ndayibwira nti kandi ntunsubize umbwira ko ntinzi neza ko hari n'abagore babyara bagapfa abana badakoze no kwibera ntibyo ntubinsubize kuko ndabizi ariko niki kiguteye kungirira nabi koko ntiwingirira nabi aba ndangije bata nararaga ndira nkarira nkarira umusego naryamagaho ni wabagubize nkavuga nti Yesu umwemeye ko mpfa abana banjye babaye impfubyi urabyemeye neza muganga yarabivuze ko byarangiye none nawe byararangiye ngiye kubona Imana abantu bakaza bakambwira bati twabonye ukira twabonye uri ku kibuga cy'indege twabonye ugira gute ujya kwivuza nkavuga nti bari abantu barankunda ni inshuti zanjye kwa benshi nabagatuziranye Imana rero kugira ngo inyemeze ngiye kubona mbona intumyeho umuntu w'umukecuru umukecuru uturutse inyagatare w'umuturage utazi kuvuga avuga Fayizari arambwira ati araza ngo Imana imutumye Fayizari ngo mu gika cya kabiri ahantu mu gihogere mu gika cya kabiri ngo yavugaga muri etage ya kabiri mu gihogere ni muri sare arangije araza agera ku basekirite arabibabwira avayo agera ku ntuza bamureka yinjira yinje ageze muri sare hariya mu gika cya kabiri nyine ageze mu ntuza yo kurishiririje abibwira abanasi baramubwira batese uwo muntu ushaka ninde ameza urumva kubera kuba kwa muganga nabaye munini cyane ndagirangira ibiro 105 nyuma y'ibiri 100 urumva umubiri utamovinga uryamye ameza angana gutyo noneho ikindi ndagenda mbi nzobe cyane ndatukura kubera kuryama arangishaje noneho Imana ukuntu iteye ubwoba mu gihe akiyoboza ngiye nsaba umugabo ko amfata akanjyana kota akazuba hanze kuko bankiraga mu kagare ariko ngenda mu wantereka mu kagare turagenda tumukaseho umukecuru abarujujwe ati nuriye abwira abaganga mbwira umugabo ntitwigendere numvaga narabirambiwe ibyo ngibyo ntitwigendere mubwiye ngo twigendere arangije agira ukuntu rero yubaha cyane arangije arara ati hoya bahita bavuga bati umukecuru nimwashaka dusanga amaze kubabwira ko muri sare ari we muntu munini urimo kandi koko umukecuru wundi twari kumwe munini yari wibugesera yari yatashye saa mbiri z'ijoro kugira ngo bitazatera confusion uwo muntu Imana iteye ubwoba ndangije ndaza turagenda dushyiraho rito tugikurura rito numva mfashwe n'umutima wo kubabara ndarira ndavuga nti arangije aravuga ati kurize ndavuga nti Imana imbabarira ati wakoze iki kuburi hano bagabyo ni icyaha yari umukecuru udafite akaguru ufite akaguru kamwe nazambago z'ibiti ufite wa mwuka wo mu giturage
mbese ba bantu bona bashobora kuva gusenga akazinga kenda kakabika akazagasubira makongera akazinga kaza nta sabune. Mbonye umuntu umeze gutyo mpita mbona ndi umupagane, ndavuga nti Imana imbabarire. Ati ko nta cyaha yambwiye nti mbabarire ko muri hano nabyo ni icyaha cyanjye. Arangije arambwira ati Imana ikubabarire. Arambwira ati ariko umva ukuntu Imana yantumye. Ati Imana yambwiye ngo urwaye umugongo kandi zawugukiza. Ndavuga nti ibyo bose barabimbwira mu mutima. Arangije ati kandi yambwiye ngo humura amagambo wayibwiye yarayumvise. Abana bawe ntago babaye impfubye, uzabasubiramo ubareri. Icyo nibuka ko ku isi nta muntu ukizi ari njye nawe tukizi ari njye nayo tukizeranyeho. Nuko ndaturika ndarira ndavuga nti Yesu ndagushimiye ko nkiri mama w'abana, abana banjye batabaye impfubye. Ndabigushimiye numva ndabyizeye kuko ari Imana ibivuze. Ndebye n'umuntu uje kubimbwira, ndebye uko asa naho avuye n'uko agenda n'ikimuga n'ibiki, numva ni Imana. Muri iyo minsi rero Imana yankoreye igitangaza, uwo munsi yanyimye transfert. Imana yankoreye igitangaza ica mu nzira zose yagombaga guca, impe byangombwa njya kwivuza hanze. Njya mu Buhinde, niho mfitiye n'amafoto, mfite amafoto yaho. Niaho nifurije nagiye mu Buhinde ahantu bita Hyderabad mu bitaro bitaga Apollo Hospital. Njye mu Buhinde umutware wanjye yaravunitse cyane kujya gushaka visa i Bugande. Imana imuhe umugisha. Nubwo ndwaye yaretse akazi kuko nari ndi muri leta nyine itari nziza, bankorera ibintu byose cyangwa nkora ibintu byose ntabizi. Aravuga ati nyere umupfune ujya hanuka areka akazi araza aranyirwariza. Byageze ubwo abantu bamusanga bamugira inama baramubwira bati rero sigaho uriya azapfa, wowe n'abana muzabaho, mushakira umurwaza murwaze ariko ukomeza ibyo gukora. Arababwira ati oya, ati azapfa mupfunye mushyingure, ariko ntamuhaye undi muntu ngo ajye kumukarabya ajye kumugira gute byose. Ndashimira Imana kwari yarabonye umutima uzihanganira ibyo yarangiza ikamomo. Nta wundi muntu wari kwihanganira icyo kintu, nta muntu wareka akazi ayo mezi icyenda ngo azane ryameho. Njya nibuka ko hari umuhungu umwe mu bigeze kundambagiza yaje kunsura, aje kunsura arambwira ati menye neza ko atari wowe wanyanze. Ati ni Imana, ati kubera ko njyewe sinari kubyihanganira. Ubwe arabyihanganira. Niko yambwiye. Ati njyewe ibisinari kubyihanganira, bene ibisinabishobora. Kandi undi twarabanye sinigeze mbona n'umuntu anyari mu gatuza ngo anyereke, byibuze anyereke ko ananiwe. Ntabwo nigeze cyangwa kwinubye cyangwa nyinubye. Kandi yankoreraga ibintu bibi nyine, nakoraga ibintu bibi agomba kubikora kumurwaye agasukura akagira guta akambika pamba ibintu byose akabinkorera. Imana imuhe umugisha. Ijuru nyine zarimuha kuko arikorera, mbona n'abantu bake bashobora ibyo bintu. Njya ntekereza ko Imana yabonaga ko ari we uzabibasha, niyo mpamvu ari we yampaye. Iyo nza gusanga urya muremure nishakiraga munini muremure, bishoboka ko bitari kwemera. Ariko Imana kubera ko ari umubyeyi mwiza kandi reba kure, kandi reba kure, ari umubyeyi, ni umubyeyi mwiza. Umubyeyi umbyara mu nda we yabona ibyako kanya, akabona n'abafiance muzaniye akampitiramo, ariko akandi akampitiramo atazi ibizambaho. Ariko Imana yo kuko izi kureba ikareba ibyo muri icyo gihe n'igihe kizaza. Urumva iyo yarebaga mu gihe cyo kurambagizwa ikareba no mu gihe cyo kubaka urugo, ikareba no mu gihe cyo kurwana, ikareba umuntu uzabishobora. Biza kubona ari uwo nguwo. Rero Imana ishimwe, ibyo bintu yankoreye ni byiza, ndabiyishimiye. Kandi yampaye umutware mwiza uzi kwihanganira ibyo bintu byose hatabuzeho na kimwe. Gero kiragera ajya gushaka visa i Bugande. Ndibuka ko yagiye nijoro buracya ajya kuri ambasade, nijoro aragaruka banze pasiporo y'umwana tuzajyana. Yari isigaje amezi atatu, nabwo nijoro aragaruka. Agarutse abagiye kuri immigration saa kumi nijoro, nanone barongiye asubiyeyo ku buryo amaguru yari yabyimbye ari muri iyo circulation imeze gutyo. Ndashimira Imana rero ko icyo gihe Imana yanciriye inzira.
njya mu Buhinde ariko nabwo numvaga bidakunda nageraga aho nkizera nageraho kwizera bikanga nkavuga nti oya ntazapfa koko nkapfirayo nagira gutyo gutyo igihe kigeze rero Imana yarambwiye ngo nzajyana nawe amen nzajyana nawe ngo kandi sinzagusiga kuko nzakugarura muri iki gihe n'amagambo ibikonfirimye kutazapfa nyina zagaruka. N'amagambo yo mwitangiriro yambwiye imbwira ko izajyana nange. N'amagambo yigeze kubwira Aburahamu. Urumva? Yarambwira ngo izajyana nange kandi ntage hanse kandi zangarura muri iki gihe. Imana ishimwe. Mpita numva noneho ubwo Imana yemeye kujyana nange kandi tukaba tuzagarukana. Ntage izagarura mayiti izagarura umuntu muzima. Ndangije irongera imbwira amagambo ari muri Zefaniya 3:17 amagambo ari muri Zefaniya 3:17 ayo magambo nayo yandemye umutima atuma numva nkomeye atuma numva mbona ko Imana koko iri mu ruhande rwanjye iyo natentebukaga ibona byakomeye yari yiziraga itantumyeho intumwa kuko buri Imana izi mitima yacu izi ibintu byaguhumuriza izina izina ibyagira yaravuze ngaya nyageze aravuga ngo uwiteka Imana yawe iri muri wowe imbere ni intwari kandi irakiza urumva iri jambo rero ryaranyubatse aranakomeza akagera yagejeje kuri n'uyu murongo wa 17 ariko akangaka akavuga ngo uwiteka Imana yawe iri muri wowe imbere ni intwari kandi irakiza byaranyubatse riranezeza mbese numva ni bagaje impaye yo kuzajyana nkagarukana kandi n'ubu numva nkiyikomezanyije Imana ishimwe naragiye rero baramvura bamaze kumvura ntago natinzeyo ntago natinzeyo ya mezi menshi namaze rwa Faisal mu Buhinde ho nahamaze iminsi 40 mu minsi 40 umuntu wagiye mu kagare nagarutse nigenza Imana ishimwe ndi mu Buhinde nagize ikibazo kimwe Satani ahantu hose abarwana ariko nubwo ararwana pe ako ntajya nesha dufite Kristo Yesu nk'utubereye insinzi mu bintu byose ararwana ntajya nesha ndibuka ko narose inzozi mbi narose napfuye mbona baje kunyakira ku kibuga cy'indege mpamagaye umutware ndabimubwira namwe nti mwasenze ko nshobora kwitaba Imana narose inzozi zimeze gutya arambwira ati we nta hantu ushobora kugerega ariko nawe ngo yari yarose ngeze naha yarambwiye yari yarose nabo bafite ubukwe mu rugo kandi ari nge mugeni urumva ko byari bihuye ahita afata gahunda yo kujya gusenga arasenga amasengesho ajya byivugira si nkunda ibyo kubimuvugira ngo yaretse ibiryo aravuga ati sinzongera kurya keretse Imana igise kimbwira ntiyashyiraho igihe runaka ngo avuge ngo ngiye gusenga amasengesho y'igihe kiniki afata igihe arasenga Imana nibwo yamubwiye ngo ndamukugaruriye kandi ari muzima Imana ishimwe ngaruka rero nigenza ngaruka ndamahoro ngaruka bese umugongo ndawurwara nkuko abandi badamu bawurwara ngenda mu muhanda ntago nkiri mu kagare ndigenza nterera umusozi nta rugenda abantu bagenda ntagenda nta hantu abantu nta kintu na kimwe umuntu yakora niyo ntafite umukozi ndi ikintu burya kigora abadamu ni ugukoropa ariko nge ndikoropera ndigirira ibintu byose ubuzima bwose bw'urugo ndabukora kandi bikemera Imana ishimwe ubwo byari maze kuba muri 2015 mu kwa gatatu nibwo nagarutse noneho mu kwa nge sinahantangira kurwara umutwe uranyica umutwe urandya umutwe ubu mutwe uva ngo wavuye mu Buhinde umaze gukira umugongo uraza uba muzima aza none ikiciro twakwita nk'icya kabiri cy'umutwe none cy'umutwe ntangira kurwara umutwe mana mwinshi ntangira kurwara umutwe mwinshi ndawurwara ngiye njya kwa muganga bapimye barambwira ngo mfite ikibyimba mu mutwe ngo kandi ngo gishobora kuba na kanseri barapima cyokora barambwira bati ntikiraba kanseri reka rero tukubage kuvuga ngo bambage numvaga ari ibintu bigoye kubaga umutwe
natekereza ko nta mugongo ngira bawugize nka tekereza umutwe tuvuga ntubu koko bunaba nkiriho byarangiye noneho ariko natekereza na none umubabaro mfite uwo mutwe muganga atege ngeze hari Kanombe niho nagiye kwivuza barambwira ngo bamyohereze Faisal numva simbe kunze hari hari umuhinde hari yabari bamumbwiye witwa Amore barambwira bati hari umuhinde uzi kuvura dekaze muba tumuguhe ndagenda muganga arambwira ati nzakuvura atari uzapfa ijisho rye bumoso rizahuma n'ugutwi kwaho ntikuzumva kuko imitsi yose tuzayikoraho ambwiye ibyo ndatinya numva si ntakimvuye ahamagara umugabo umugabo araza aranyinginga ati wakwemeye bakakuvura ko nubundi umubabaro ufite umubabaro ari mfite yarawuze umubabaro ufite uri ari mwinshi wakwemeye ndangije ndemera turasenga ndagenda ngeze kwa muganga haza umugabo w'inshuti yacu ndamukunda ni umupapa mwiza tujya dusengana araza arambwira ati narinje yaje kuwa kabiri yaje kuwa nageze kwa muganga kuwa gatatu kuwa gatanu nibwo nafashe igitanda kuwa gatandatu no ku cyumweru bambaga kuwa gatatu noneho kuwa kabiri nijoro araza arangije arambwira ati nti arambwira ati narinje ejo bazakubaga kandi ntago ubizi niba uzapfa cyangwa uzakira ariko se ukize wejejwe hari ikibazo ihane akantu kose waba wibuka kugira ngo uzagende nta kibazo ufitanye n'Imana nugaruka tuzayishimira nunataha tuzayishimira ariko nta kibazo ufitanye nayo urumva ko Imana yari nyoherereje mu pasiteri mwiza wo kuntegura turabana turasengana yavuye kwa muganga nka saa sita z'ijoro umutware nawe icyo gihe hari ahantu yari yagiye gusenga yazindutse saa kumi n'imwe zitaruzura nawe yarangezeho arambwira ati narinje ngo tubanze dusengane turasengana abo n'abandi bantu ariko bari kuza igihe kiragera cya saa tatu cyo kunjyana banjyanye ngera muri sale d'operasiyo haba hateye ubwoba rero mpageze ndangije muganga ndababwira bati rero tugiye kukubaga ubwo bari bashakiye babukinze amaraso nk'amasashe ngo umunani kuko byari nka operasiyo ebyiri bari kumbaga umutwe bakanabaga bana byari byaratatse na mashwari ubu bayikuyemo ntayongera urwasaya mfite ngarukira ku ryinyo ry'ibwene gusa icyo handi ni icyobo kirimo byari byarabyatatse birangije ndagenda ngeze muri sale d'operasiyo ndavuga nti mu makanya gato niba ntababangamiye bavuga bati kaduhe ndavuga nti mwami Yesu nzi ko ushobora byose nta kintu na kimwe kikunanira niwe wankuye mu Buhinde kandi naho nari gupfa satani yabigambiriye urahankura uranzana ntabwo twaguye mu nyanja ibyo byose ni bibi yashakaga uranzana none ngeze muri sale d'operasiyo ndi hano i Kanombe ndaguhamagaye wowe ntawe ugukumira papa diya yaje yazindutse n'inshuti yanjye ariko banze ko yinjira barumuna banjye baje banze ko binjira haza abantu b'inshuti bose banze ko binjira wowe rero uri ndakumirwa ndaguhamagaye ngwino tubane aha hantu ngwino tuhabane ntutume mpabana n'aba bahinde ntutume mpabana n'aba baganga ahubwo ngwino tubane kuko nitubana biragenda neza ngwino ubaoriyante aho bakora ngwino ndaguhamagaye ngwino ubaoriyante kuri iyo mitsi ngwino ubaoriyante ngwino ufate amaboko yabo yasiga amaraso yawe ndayeje ndayasengera ndasenga mbwira Yesu nti ngwino arangije amaboko yabo nyasiga amaraso ya Yesu ibyo byuma byabo bagiye kunkozaho mbisiga amaraso ya Yesu ibintu byose ndahamagara Imana ndavuga nti uboriyante yambwiye ko nzahuma ijisho ariko nuza ntabwo nzahuma ntabwo rizapfa nuza ugutwe kwanjye kuzaba kuzima nuza ndabyizeye nzi ko ndi bube amahoro kandi ndakwinginze ndangije
ntambwira ndasenga ndarangiza mbwira mupenzi mupenzi yari umuntu utera ikinya wahari I Kanombe arangije ndamubwira mupenga asengera icyo kinya arambwira ati si wabisengeye byose ati kandi nanjye nagisengeye ndamubwira nti sawa nahubwo yari yarangije kuntera nagiye gutyo ninjiyemo saa tatu yavuze ko saa tanu ndibuve bari bandangije bambaze kuva saa tanu nako saa tatu saa yine saa tanu saa sita saa saba saa munani saa cyenda saa kumi baza kubwira umuntu wari wicaye aho wari bari gukurikizaho batigendera umurwayi turi gukorera ameze nabi abandi baba barabyumvise bagira ubwoba barayanimye ikinya inshuro enye kandi ngo bijya byica abantu kubera iki ko ntibaba bazi igihe uri bukimaremo barayanimye rero ikinya inshuro enye bagenda bongeramo bazi ko bagiye kurangiza bagasanga ntibarangije bakongeramo gutyo ndashimira Kristo Yesu twabanye muri sale d'operation muri ubwo buzima twarabanye nanjye naramubonye icyo gihe twabanyemo kuko nk'ubwo muganga yarazi ko nzakanguka nko kuwa gatandatu niko yavuga hagati kubera uburyo twagiye twongeramo ikinya n'ibiki byose bamvanyeho banjyana muri reveye ubundi bavuga bati mumwihorere ntimugire ndangije nakangutse muri iryo joro haleluya imbaraga z'Imana ziraboneka baramuhamagara arakangarana yaje afite ubwoba agize arangije arampamagara abona nditabye naje kumera nabi nyuma ariko mfite aya mafoto agize ku cyo gihe nabaye nk'ukanguka Imana yagira ngo igaragaze imbaraga zayo ndangije mera nditaba arambwira ati humiriza iyo ngo wapfuye ijisho iyo bavuze guhumiriza ntago rihumiriza rirakanura nkumirije abona biremeye afunga ugutwi aba aravuze hari ndamumwereka ko numvise ko kuvuga byo ntavugaga arumirwa aragira aravuga ngo wa Yesu wahamagaye ngo yashe Imana ishimwe nabonye imbaraga z'Imana nabonye gukora kw'Imana namaze igihe kinini meze nabi namaze igihe ndembye namaze igihe ndi mbese ndiho ibintu bibi abantu bose barumiwe badatekereza ko nshobora kubaho baza abantu bose bazaga barira uwambonaga wese yasubiraga hanze keretse umuntu wari ufite umutima ukomeye uwambonye wese agasubira hanze meze nabi narabyimbye naratumbaganye ndi umuntu udashobora kubona ko ari umuntu uzagaruka kongera akabamo umuntu ariko Imana irongera imbeshaho Imana irashoboye Imana ni umukozi w'umuhanga Imana ubwayo irica igakiza yabishatse irica igakiza ishyira ni kuzimu yarangiza igakurayo nabibonesheje amaso yanjye atarayundi nararembye cyane bigeze ubwo umutware wanjye azana abana kunsezera kwa muganga abona ntazongera kubaho aravuga ati uyu muntu abana nzababwira ngo reka bagende bamurebe etarimo nanagenda bizaba byoroshye kuko bazaba bamubonye ko arembye uwo munsi rero niho Imana yansubije ubuzima uwo munsi ako Imana iteye ubwoba Imana ifite imbaraga Imana ishobora byose Imana ifite imbaraga Imana ishobora ibintu byose Imana yacu ni inyembaraga ni inyamaboko nta kintu na kimwe kinanira igira amaboko akomeye ntacyo wayigereranya nacyo ntacyo wayishushanya nacyo na za nyamaswa njya numva bayigereranya ntaho bihuriye Imana irihagije Imana irashoboye irashoboye nibuka ko uwo munsi wo kuza kunsezera kw'abana nagiye kubona mbona umutware wanjye yaje yatukuye amaso cyane ndavuga mbona ariko nararebaga ko ntabasha kuvuga aza yatukuye amaso cyane ndamureba uko ameze ndavuga niyo nubwo ngiye kugenda nabo ndasiga mbamaze rwose noneho muri ako tujye twiyaturaho n'ibintu byiza kuko turi ibintu bibi bitera satani kwihuta gukora ibibi nawe nk'ubwo navuze ko nubwo ngiye kugenda ngiye kumva numva urupfu ruraje ruranyoroshe
ruranyoroshe neza numva mbaye nk'umuntu uri mu cyumba cy'umukara numva mbaye nk'umuntu uyoroshe ibintu by'umukara numva n'isura yanjye ubwayo ngo yarahindutse kuba bibonye ndangije rero muri icyo kintu Imana ijya yumva amasengesho haleluya Imana yumva wavuga niyo utabasha kuvuga ireba mu mutima ikagutabara ndibuka ko narasenze mu mutima ntabasha kuvuga yumva sinavuga ndavuga nti mwami Yesu ibuka ko nagukoreye ibuka ko twabanye wambereye umubyeyi mwiza ndabizi wambereye inshuti nziza none ndumva satani agiye kukunyiba ndumva igicucu cy'urupfu kinyoroshe kandi ndumva nimfa ntari bujye mu ijuru kuko mfite ubwoba bwinshi nuko bibiliya yaravuze ngo abanyabwoba n'abatizera ntibazajya mu ijuru none ngusabye intervention rapide ndakwinginze niba hari ahantu wari ugiye uharetse ukatiri wanjye untabare kuko nutinda gato satana arakunyiba numvaga ruko bimeze ndangije ngiye kubona Imana iteye ubwo mu kanya gato umutware niwe wari unyicaye imbere n'undi mugabo w'inshuti ye waje ngo birirwane mu kanya gato ngiye kubona mbona haje umumama atari mu iyerekwa atari mu nzozi yaje amaso ku maso araza uwo mumama yari afite umugabo urwaye kwa muganga babaze ngo prostate noneho yari amujyanye muri dushe ijwi riramubwira ritiruka tabara yajaje kuntabara ataye umurwayi muri dushe haleluya imana yacu irashoboye imana yacu ifite imbaraga imana yacu ifite ubushobozi imana yacu nta irihariye irihagije araza aje kuntabara amaze kuza kuntabara araza imana yarambwiye ngo natabare yaraje abacaho abo bagabo aterura isengesho arasenga arasenga yarasenze arasenga asenga mu rurimi rushya asenga mu kinyarwanda asenga mu giswahili yansengeye amasaha 2 n'iminota nka 40 yarasenze kugeza ubwo imyenda ye yose ihinduka amazi arasenga hasigaye iminota 20 ngo arangize gusenga nagiye kubona mbona ikintu cy'urukara ntamenye uko naso kinyorosotseho kuko umuntu kuko aba ari utwikiriye umiramije n'umuntu akaza akakorosora gukura ikintu mbona kinyorosotseho ngiye kubona mbona mu mpande enye z'icyumba hatsema amatara nka ya yandi ajya yaka muri stade bakinnye nijoro bya bitara bigize mbona habonetse umucyo mwinshi ku buryo watoragura bajya bavuga ikintu gitoya n'iki bajya batubwira watoragura kigize urushinge ni runini n'iki bajya batubwira muri za mbuto zigize ka sinapi ku buryo wahita ukabona ukagatoragura ahantu kaba kari arangije asenga nk'indi minota 20 nta jambo rindi yarambwiye ngo ntabwo uzapfa uzarama arigendera agiye marene wanjye ubwo abana hari abantu bari hari famiye ari kuza kunsura kwa muganga papa w'abana yabasabye ko babacaho bakabazana baraza noneho batinye kundeba bahita baturika bararira basubira inyuma nararebaga nka numva ariko ntavuga bahita basubira inyuma barangije ndimbuka muri ako kanya marena baraje bazana n'abantu batatu bo kunsengera ahageze Imana imuhe umugisha n'ukuri ahageze ngiye kubona abo bantu uretse umwe wihaye akanyabuga bakicara ku gitanda cyari imbere yanjye abandi baratinye basohoka barira noneho abo ba mama yarazanye nabo turaziranye ako ntibari bazi ko ndwaye noneho umwe avuze indura ati ni mama dia ati we ntago ari we yabaye kuri ya se undi Marianne nawe aje yaraje ahita apfukama imbere y'igitanda aravuga ati mwami Yesu ndakwinginze ndengera umwana wanjye ntabara arantsengera wa undi wicaye imbere y'igitanda abagabo babahunze bagiye mu nguni ba papadiya barangije wa undi wicaye imbere y'igitanda ntago yasenze ahubwo yahise ashikuza papadiya aho yarara mu mfukamisha imbere ahita afata akaboko ke afata n'akanjye aravuga ngo ngusubije umugore wawe niko Imana ivuze abwira umutware wawe ngo amarira warayurira ngo nayumvise
ngukuntu warayo nsaba ngo nabyumvise ngo ngusubije umugore wawe ntabwo narinzi ko abana bazanywe no kunsezera ahubwo Imana yahise ivuga ngo nubwo wazanye abana kumusezera ariko ntagapfuye abasubiyemo mu rugo kubarera Imana ishimwe Imana nuko yongeye kumbeshaho nyine mbaho mu buzima bugoye buvunanye umutwuryana ubabaza ntabasha kurya bagomba gukora ibintu bagomba kubicisha muri mixeri akaba potage nywa yawurute nabwo bakoresha akayiko gato ari ukurwana ntabasha kwasama ari ibintu bibi kugeza ubwo Imana yamfashije ubu nageze muri leta nziza mbasha kurya ibintu byose urabasha kurya ugakanja nta kibazo nkoresha umusayi umwe akunda gukoresha ibintu byose mbese ubuzima ndiho ni nk'uko undi muntu yaba arwaye agize ariko mba muzima nkarwara nkaba muzima ariko ndamahoro wa mugongo ubutuvugana umeze ute wa mugongo ubutuvugana ndaho ntago ari umugongo wangize ikimuga ngo ndyame oya ndaho njya gusenga nababwiye ko nkora akazi kose ko mu rugo ndagakora ndagenda ahantu hose nkora ibintu byose bishoboka nta hantu hananira kujya nta nshobora kugira crise yawo bitewe n'ibintu nakoze ariko nabandi ba mama nasanze ngo barwara imigongo mba numva bayitaka nkumva nanjye nibyo ni nkuko nabandi babifite kandi nabyo Imana irabishoboye nta kintu kinanira Imana Imana irica igakiza Imana ishobora ibintu byose siko Yobu yavuze yaravuze ngo nzi yuko ushobora ibintu byose kandi nta kintu na kimwe kibasha kurogoya umugambi wawe ibintu byose Imana irabishobora nta na kimwe nta na kimwe guhera Imana yatureze turi impfubyi ikatwitaho ikaturengera Imana ikadushyingira ikankingira nyuma yo kunkingira ikampa kubyara Satani atabishaka nyuma yo kubigashaka kungira ikimuga ngo impeze mu buriri cyangwa muke Imana ikampeshaho nkaba ndi umuntu muzima ugenda akambaga umutwe kantwara urwasa yo kugira ngo ahari Imana yanjye Imana yanjye ntago nzikuraho kubinyangamugayo nubwo napfa nzapfa nkiyiringira niko Yobu yavuze uko byagenda kose nkomeje kubaha Imana yanjye kandi nyifitiye icyizere aho yankubye niho hari hakomeye kandi nzi ko izanjye sana mu bwami Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ikindi kintu nshimira Yesu yakoze ni uko nababara umuntu abanjye. Wa wundi yarakize neza. Igihe kiragera arashaka. Ubu ni umumama ufite urugo n'abana babiri. Urumva. Akoze ubukwe atabyaye hanze ati mbese Imana ikora ibintu byiza iraturengera. Undi nawe niko byagenze ubageza abana bane. Ikabakorera ubukwe bwiza. Ikabashyingira nta mwana n'umwe wigeze undumbira cyangwa ngo agire gute kandi si njyewe wabigize mu ruhare ni Kristo Yesu wabikoze najyaga njya mu cyumba narashatse nkavugira Yesu nkavuga nta yiwe ntiba bakobwa bari hano ntuzi ko bari hano nti kandi ndi mu rugo rw'abandi ntubuhazagire utwara ikinyendaro nagira nti ndagusabye ngo undengere nkarara mvuze induru nkarara ntaka Imana irandengera irabashyingira kandi babakingo nziza Imana ishimwe wow biranejeje mama Imana ngo umugisha cyane ntikiza ko umuntu maze kumva ubuhamya kuva dutangiye kugeza aya masaha niba tumvise Imana bo ndibushye sinzi ko hari kindi gihazongera kuyumva ko amafoto bagiye bayabona uko wari umeze nuko turi kukubona ubu harimo urugendo rurerure kandi urugendo Imana yabayemo kukwitaba mu buntu tuba tukubona hanyuma tugana ku musozo ubu burwayi bwose reka duhere utakaza ababyeyi kubera amateka yabaye mu gihugu cyacu abavandimwe nabo bagahura na zirandwana bira ibibazo byose uburyo Imana yagiye kugarura ugiye gushakwa n'umuntu utariwe ku buryo ari kuku merera nabi Imana ikakugirira neza ikakubakira urugo rwiza mu burwayi bwawe kabana nawe mugongo urakira umutwuraza urakira nko mu ntero rimwe cyangwa ebyiri byagusigiye somo ki dusozwa ikintu gikomeye natangariye Imana nta kintu kiba ku muntu kidafite impamvu Dawidi yaravuze ngo kubabazwa kwangereye umumaro kugira ngo nige amategeko wandikishije birashoboka ko iyo ntababazwa ntari gukunda Imana nk'uko nyikunda ubu birashoboka ikindi kintu
cyane kinezeza mu buzima nuko Imana byatumye nyimenya kuruta uko nari nyizi namenye imbaraga zayo namenye ukuntu Imana ikiza namenye ukuntu Imana ikura umuntu mu rupfu namenye uko abaganga bamusezereye cyangwa abana baje kumusezera nabonye imbaraga zayo ku buryo bumva numva niyo mbonye umuntu yapfuye nkabona bamushyinguye mbona Imana yabyemeye kuko ubundi yanazuka yarangije guhera umwuka nabonye rero imbaraga z'Imana ko Imana ishobora ibintu byose none uko kubabazwa rero kwangiriye umumaro gutuma nyisobanukirwa kuruta uko nari kubanye kuruta uko nari kugira ikindi kintu nabonye kurukigize no kubaha Imana iyo habayeho kubaha Imana Imana ikurebera imbere hazaza bigatuma kuremera ibyaho ngaho urimo kujya bigatuma bikuremera kuko iyo ntaza kubaha Imana ntaza kwiyobora nari kugira amakuba amakuba nari kubamo kuyivanamo ntanafite umurengezi urumva niyo bora Yesu nari kuba muteye umugongo ariko kubera ko twabanye akanyobora nkemera kuyoborwa nawe nkakora wenda ibintu nabonaga ko ntakwiye gukora cyangwa bitari bihwanye n'irari ryanjye nkabyakira nkabyemera byamuteye nawe kumba hafi bimutera kundengera kandi noneho niyo mutabaje mutabaza nkuri hafi kuko nzi neza ko ari umpatsi gakwigicira ubuhake rero wow mama reka tugushimire dushimira abantu bose bumvise ubuhamya mani baho umugisha sibo bonyine natwe twari turi hano twabwongiye kumva Imana bundi bushya ariko kandi mu nteruro imwe Imana iracyari yo kwizerwa Imana iracyari yo kwiringirwa kandi iyo tuvuga ngo ushobora byose iryo jambo byose riri gufi ni rito cyane ariko ribumbiyemo ibintu byinshi bivuga ngo nta kintu na kimwe Imana idashobora mama twatangiye dusenga reka dusoze dusenga kugira ngo ubuhamya uzabwumva wese buzahindura ubugingo bwe n'ubuzima bwe bw'imbere ndetse yongere kumva Imana kurushaho ayizere ayiringire kandi ayikomezeho Ikaze turagushimiye mwami Yesu turaguhimbaje cyane kuko uri Imana nziza kuvuga bwakwira bugacya ntabwo twavuga iby'imirimo wakoze ngo tubibashe kandi ururimi rwacu ntirubishobora kubivuga nk'uko biri ariko hari igihe uzaduha urundi rurimi tukabivuga tukabisobanura tukakubwira ko watugiriye neza icyubahiro n'ikibi cyawe Kristo warakoze kuturera warakoze kudukuza warakoze kudushyingira warakoze kunkiza ndwaye warakoze kugeza kuri uyu munsi warakoze Mana gushimiye ibyambayeho byose nkuragije ibiri imbere yanjye mu izina rya Kristo Yesu niyo mpamvu nguhamagaye ubu buhamya kukuganira gutya mwami Yesu nuhimbazwe dusengeye abantu bose bazabyumva kugira ngo Imana izakore ku mitima yabo bazabona Imana ikiza bazabona Imana ifite imbaraga bazabona Imana ishobora byose bazabona Imana y'inyamaboko bazabona Imana y'inyembaraga kandi abantu bumvise ubu buhamya tubasabiye Imana umugisha kugira ngo Imana ibarengere muri byose urakoze urakarama Kristo icyubahiro n'ikibi cyawe agakiza nabo ubaha umugisha ubiteho bitwararike wamenyere byose bibakwiriye kuko ari wowe umenye ibyagira umumaro ibyo ngibyo abari byubaha mu izina rya Yesu amen Mana ibaha umugisha mwese kandi mwakoze cyane gukurikira reka nyite inyigisho ni inyigisho n'ubuhamya ariko buri misomo tugomba kwiga Mana iracyakora Mana iracyakomeye uko yari rejo n'uyu munsi ni kuri niko bibiri ivuga kindi cya kabiri ibyo yakoreraga abakera n'ibitangaza n'uyu munsi iracyakora kandi iracyahindura iracyarema ibitariho bikabaho mwakoze cyane mama reka tugushimire wakoze cyane kandi Mana iguhe umugisha ikomeze ikwiyereke bundi bushya kurusha uko yakwiyeretse amen Mana ibahe umugisha mwese shalom